Mwana w'intare. Gahanga, kugenda wivugisha wasaze. Birenze gusara, ubu nabaye igisare. Wafashwe ute se? Tubikora nari ndyohewe, none ubu natangiye gusharira. Ibiki se mukora? Njye na Mutoni dusangiye ibyishimo, byari byiza, ariko ikibazo, ibyiza ntabwo biramba. Cyambwira ko Mutoni byarangiye avuye ku izima. Urabizi ko kumvuga mba ndi maso, ntabwo ari kugumya kwihagararaho nubwo byanshanze. Ufite ikibazo ki se kiri gutuma ugenda wivugisha? Ndi gushaka umuntu unguriza imfura ya Beneri. Iyo mfura irahura rero no kugenda wivugisha? Uyingurije, ibibazo mfite byakemuka, harimo n'iki cyo kugenda nivugisha. Urabizi nta kintu nakwima nyifite, ariko ubu nta mafaranga mfite. Nta na tuke wandusha ngo migire ahandi? Habe ni kowe, ni na rimwe mfite. Ubu se umfashije iki? Cyahese. Nta n'akanini basi wandusha? Kanini nyabaki? Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Mwe bituma adasama. Ibyo ngibyo kabisa. Kubizi ko nasambana nkabona nari muganga, ntahurira he nabyo? Nta n'uwo wandangira ubifite? Nta mukuru wanjye cyane rwose, ntabuzwa n'iki. Si wumva se ahubwo ninde? Ni muganga. Muganga wa hehe? Mu ivuriro iryo ari ryo ryose urasangamo umuganga ubifite. Urakoze kunshinyagurira bayi. Aya, ariko ubutaha wibuka ko ukunda kwivuza. Mwiriwe, muraho? Mwiriwe neza, Gaha. Nta kwirirwa nako, byanshanze. Byagucanze gute se noneho ko nta mwanuriza? Birenze kumuriza, ni to meet you. Ahuye n'iki? Mutoni byarangiye amaye umusi wagenze. None wacanzwe n'iki ko nzi ko ari umurwayi igi? Ari kunyaka bitanu kandi nawe mfite. Bitanu se yahinze he? Musobagege yaguhaye niwe ari kukwishyuza? Sperm namusutsemo nizo ashaka ko nishyurira. Mwakoze uturawundi tungahe se ku buryo yumva inyama yose ashaka kuyigukuramo? Namubwiye uti basi muhe n'ikawa, yabyanga. Ikawa yayanze, nta n'isoni afite. Habe na nkeya, uti ngo ninamuhigira imfura ya Beneri ngo nta biganiro bindi turi bugirane. Ko nzi ko wari waramupangiye igihe kinini, wari waramupangiye no kumurangirizamo? Ntabwo nari narabipanze byo. Ko nzi ko iwanyu haba huzuye imipote, byakugendekeye bite? Nawibutse ndanawupfundura, ahubwo nagaruye ubwenge mbona nkufite mu ntoki. Ugaruye urangije cyangwa wari utaratangira? Ka mbere nari nkarangije. Iyo uhita se ukambara ku ka kabiri? Numvaga biryoshye, ndibwirane reka nkareke, n'ubundi cyabaye cyabaye. Nta nubwo wigeze utekereza ko yakwanduza sida ngo wirinde? Ka Mutondo ubona katitonda, ubwo sida kaba karayikuye he? Tekereza ko iba mu batitonda. Sida yo buriya ntabwo nyitinya cyane, icyo ninya cyane ni iyi. Usigaye utekereza nk'umwana w'ingurube, ntabwo ugitekereza nk'umwana w'intare. Ubu ni open my door, sida yo naboneye umuti, nta mpamvu ari yo kwihabuka. Ufataga nk'umuntu ufite ubwenge, none nawe uricika. Kuba mbufite bwo ndabufite. Hafi ya ntabwo. Wabuze bitanu byo kugura ikinini, uzabona miliyoni yo kugura umuti wa sida? Iteka ya muntu arahinduka. Ubu nabuze bitanu byo kumugurira ikinini, ariko vuba ndaba ndi mu banyamafaranga. Nkunda icyizere ugira nubwo nakunda ibitekerezo byawe. Njye kubizi ko nkunda ibyawe byose ra, harimo na twa tunini twaje about. Nizere yuko utayobeye ko natumaze. Aya mu between ntabwo wamburira na kamwe. Nta n'ak'umuti nsigaraye. Rero ubwo rero uraniza bitanu mbanze muri aka kabazo, nzayagusubiza. Ninyagutiza uzanyungukira ngaha? Ushaka kunyungukamo turi inshuti? Ninakungukamo nge ndungukira hehe mu kukuguriza? Urabizi turi inshuti, nanjye nakugwa wagiye down, ntabwo wakanyungutsemo. Ubizi neza ko ndi mu bibazo. Ibihe bibazo urimo? Njye wakubujije kwikingira? Alaikum alaikum. Ubu se ubushuti bwanjye nawe bwaba bumariye iki muri kano kaga ndimo? Bitanu ngiye kuguha ni ibyanjye? Ni ibyawe. None ako kaga kawe ni njye wakaguteye? Si wowe, ariko nawe ntabwo wakanyifujemo inyungu, uzi n'ubushuti dufitanye. Nanjye nabuhaye agaciro, sinaguhakanira ko nayo mfite. Wenda nyungukisha wanike, winyungukamo tuke. Ubundi se Gaha, ko ubizi ko Mutoni ari umukobwa mwiza, wamuretse waba waramuteye inda ukazayirera? Rera inda nabuze nawe kuyikuramo, nzayireresha iki? Ufite gusanga impamvu wanayabuze ari imigambi myiza Uwiteka agufiteho. Imigambi myiza yo kuba ihari irahari, ariko ikitarimo ni ukubyara nyiri umukene. None se kuki usambana ubizi ko uri umukene? Kuki utarindira ngo ubanze ukire ubone ubusambana? Biriya byo biratandukanye, ni ibintu bitagatifu umubiri uba ukeneye. Nawe ubwawe uratandukanye. Tandukanye cyane, ndi umwana w'intare.